manayera manimwe ise umwami wacu Yesu Kristo ukaba data uri Imana isumba byose uri Imana imwe gusa wagaragaye mu mwana wawe Yesu Kristo waramuduhaye turahirwa abamwakiriye twamwakiriye nk'ukuri kubuzima turakuramya gutyo turaguhimbaza gutyo muri iki gitondo uri Imana isumba byose uri hejuru ya byose ni wowe washyizeho byose kandi mwami bibeshejweho n'itegeko ryawe duciye bugufi uyu munsi tugusaba umugisha mwami turagusaba umugisha wo kumva ijambo ryawe tugasobanukirwa icyo uvuga mana ndasenga ngo umutima wa buri muntu wese wakira ukuri kumureba uyu munsi kuko buri muntu wese umuzi ukwe ndagushimiye ndagusaba ngo umwuka wawe wera ayobora ibyo mvuga ashyitse ibyo mvuga asobanura ibyo mvuga kandi nanjye urushobozi n'ikizanye n'abanyumva ni mu izina rya Yesu mbisabye nizeye amen Imana ishimwe cyane uyu ni umunsi mwiza Imana iduhaye ndizera ko muri amahoro ndizera ko ufite bibiliya yawe iruhande rwawe uyu ni uwundi munsi Imana iguhaye ngo ukire ubuhoke wakire ukuri gukiza gukiza umutima kugakiza umubiri kugakiza n'imibereho yawe yose ukabuhoka uko niko mbyizera uraza kubyumva mu ijambo tugiye gusoma reka dufungure bibiliya zacu muri igitabo cya Yohana ubutumwa bwiza no urwandiko rwa gatatu rwa Yohana rugira igice kimwe turasoma kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa munani dusome urwandiko rwa gatatu rwa Yohana igice kimwe gusa kirimo turava kuri rimwe tugeze ku munani Jyewe umukuru ndakwandikiye wowe Gayo ukundwa uwo nkunda by'ukuri ukundwa ndagusabira kugira ngo ugubwe neza muri byose ube mutaraga nk'uko umutima wawe uguwe neza kubera iki nishimiye cyane ubwo bene data bazaga bagahamya uburyo ushikamye mu kuri ukakugenderamo cakarongo aho hantu ushikamye mu kuri kandi ukugenderamo nta cyantera umunezero waruta wo kumviye inkuru kwa abana banjye bagendera he mukuri ukundwa ukiranuka mu byukorera bene data byose kandi arabashyitse bahamije urukundo rwawe mu maso yitorera imbere ya bose dore nanjye icyo ngusaba uzaba ugize neza nubaherekeza neza nk'uko bikwiriye ab'Imana kuko bavuye iwabo ku bw'izina rya Yesu ntacyo batse abanyamahanga cyatuma cyangwa cyo gutuma nicyo gituma dukwiriye kwakira neza n'abandi bameze batyo kugira ngo dufatanye gukorera ukuri Imana yeze iho umugisha ijambo ryayo amen uru ni urwandiko rwa gatatu intumwa Yohana yanditse atwandikira twebwe n'uyu munsi abasomyi ba bibiliya dufatanije tumaze iminsi dusoma turiho turasoma iki cyumweru twasomaga urwandiko rwa mbere rwa Yohana urwa kabiri urwa gatatu twasomye na Yuda ndashima Imana ko inspiration y'ibyo nigisha muri iyi minsi ndiho ndabivana mu magambo dusoma umunsi ku munsi muri bibiliya ndagushishikariza nkiraho ngo wowe dufatanya gusoma bibiliya gira abantu batanu ushaka b'inshuti zawe ubwira uti dufatanye kuri bibiliya gusoma bibiliya uti buri munsi umurongo banyoherereje resume umushumba twoherereza nawe nzajya nyiguha nzi neza ko uzaba ukoze umurimo mwiza jyugira ishyaka ry'umurimo mwiza nk'uwo akukara kanyuzemo Yohana rero yandikira umukristo witwa Gayo ndumva nifuza ko twongera kuganira kuri Gayo umukristo witwa Gayo umuntu witwa Gayo umukuru elder ancien Yohana aramwandikira uyu munsi nitwe dusome ibintu yamwandikiye ati ukundwa ndagusabira
ngugubwe neza iyo ndebye ukuntu muri roho yawe hameze neza iyo mbono ukuntu utuje umeze neza muri wowe numva nifuza ko ugubwa neza umera neza ukaba mutaraga no mu mubiri kandi ukaba uri prosper uteye imbere mu byawe byose haleluya ni cyanditswe cyiza cyerekana ko imana ishaka ko tumera neza mwene data byandika ubibike uje usengera muri iryo jambo imana irakweruriye ngo mu ijambo ryayo tubonyemo kwishaka ko tuba prosper tumera neza dutera imbere mu buryo bwose mu mwuko gatera imbere umubiri ukagubwa neza ukaba mutaraga nibyo ukora bigatera imbere haleluya nta urinze kugusabira imigisha nta ukubwiye ngo fatango no imana ubwayo burije ni kubishaka Yes, ashimwe cyane. Rero tubikura aha hantu abisabiye gayo aramubwira ati gayo umeze neza ahereye he mu mwuka umeze neza. Gayo umeze neza mu mwuka. Izina gayo ze kurivana wumva ko ari wowe ubwirwa. Ushyireho izina ryawe ni wowe. Niba ari ku mwuka nawe aguhamiriza ati umeze neza mu mwuka umeze neza mu mwuka uhagaze neza. Gayo kucyo ashimwa rero. Iyo turebe iriya mirongo turabona gayo yakiriye ukuri gayo agendera mu kuri gayo akorera ukuri Yesu ashimwe cyane gayo yakiriye ukuri gayo agendera mu kuri gayo akorera ukuri icyambere ukuri niki uko kuri niki iyo ndiho mvuga ubutumwa numva ntabwira Omega Church gusa cyangwa abazi imana gusa kuko bishoboka ko hari abantu bashobora kumva ubutumwa batanazi n'ibi bintu ukuri niki ukuri niki uku kuri kuriho kuvugwa uku kuri kugaruka uko kuri niki nuko kuri tuvuga gutandukanya n'ikinyoma ukuri niki turi mwisi ifite ibintu byinshi yisu kuri turi mwisi kumenya ukuri n'igipfuye biraruhije Turi mwisi buri muntu agenda n'ukuri kwe. Turi mwisi abantu bagira bari cyati navumbuye agatere kukuri hariya. Ubwo abashaka bakaba bayobotse uwo ngubwo yavumbuye afite ukuri. Ariko iherezo ry'ikintu uri justifia niba cyari kizimo. Yesu yaravuze ngo ubwenge buzagaragazwa n'imirimo yabwo. Ku isi hari ibintu byinshi twumva. Dufite inshuti nyinshi zikubwira ngo kuri iki dore ukuri kuri kiri iki nicyo kuri hari abantu bazi no kuvuga attention bashobora kukwemeza bakundwa aha niho ndi bagatwara benshi inyuma yabo ngo bavuze ukuri ariko reka turebe ukuri gukiza ukuri kumwe gushobora gukiza gufite ibisubizo byose nukuye ukuri niki Yohana 14:6 hatubwira gutya Yesu igihe kimwe yabwiye abigishwa be atubundagiye ati ngiye kugenda nsubire kwa data kandi ningerayo ni muhumure mwebwe abankonze mwebwe abagendanye nanjye mwe mu nkunda nzabategurira ngiye kubategura muzansangayo hava momwe Thomas ati turamenye ujya he ko tubwira ngo tuzagukurikira twaba tuzi inzira ni iyihe Thomas ndamwemera yabaga ku isi yabaga muri Isirayeli amayira yarazi nayo bagendeyemo ayatagendeyemo ntabwo ayazi noneho umuntu waje akababwira ubutumwa bwiza akababwira amagambo meza aramubwiye ati ubu ndagiye ati se tuzamenya waciye tubwira inzira ikati buryo iragi bumoso nizamuka nimanuka inzira ni iyi aramubwira ati ni jyewe nzira ni jye kuri nige bugingo aho ngiye kwa data ubundi nta numuntu ushobora kuzahagera atanyuzeho Yesu ashimwe cyane arabisobanuye aho hano tugiye kuvanamo ibintu bitatu ndi nzira ndukuri ndubugingo ukuri ngiye kuvuga ukuri Yohana yabwiraga gayo nuko kuri ni Yesu iyo tubona mu kinyarwanda baratubye baravuga ngo ni nge nzira ni nge kuri ni nge bugingo ariko ngiye kubabwira mu gifaransa bavuga ngo je suis le chemin la vérité et la vie le mu cyongereza the truth The way, il the, il le, ni article bien défini. Nous kuvuga nta nzira nyinshi ziri ni le chemin, the way, irazwi ni imwe. Nous kuvuga iri défini, irasobanutse imwe, inzira ni imwe. Mukundwa nteza amatwi, inzira ni imwe.
kuri ibyo byose uhura nabyo ukuri icyakubohora icyagukiza inzira ni yimwe ukuri le chemin la vérité ni la imwe ukuri ni kumwe bivuga iki ahandi Yesu abwira abigishwa babasengera Yohana 17 ati data simvuze ngo bavane muri isi ibagaragura irimo ibibazo wumve nawe ntabwo Yesu yigeze avuga ngo twabamumenye ngo duceho tuve mu isi vuba oya ntukihute ntunapfa igihe kitageze ngo barinde barindire muri isi Yesu yarakusengiye ngo data kurindire muri isi ngo ubejeshe ukuri haleluya ngo kandi ubeze ubuhagire ukomeze ubanyu hagirire ukomeze ubeze ukomeze ubatunganye ubatunganisha iki ukuri haleluya ukuri ni iki ngo ijambo ryawe ni ryo kuri Yesu ashimwe cyane ukuri ni Yesu ukuri ni umuntu ukuri ni ijambo ukuri ni Yesu ukuri gukubiye mu ijambo ngo ubeze isi ifite ibintu byinshi yitukuri ariko bireza isi ifite ibintu byinshi kubwira ngo niko kuri ariko se nibyo nzira isi ifite ibintu byinshi kubwira ngo caha ariko iherezo ni isione iherezo ry'iyo nzira iherezo ry'ibyo uhitamo iherezo Yesu atubundi inzira nije ukuri ni jyewe ubundi yo mumbonye mubona ubuzima kandi muri ubwo buzima harimo inzira harimo ukuri Yesu ashimwe cyane hanyuma murindirwe muri isi Imana ihabwe icyubahiro Yesu ahabwe ikuzo n'icyubahiro niyo mpamvu ukuri ntiguhinduka ukuri ntikwimuka ukuri ni kumwe ubishake ntubishake wigaragure uci inzira zawe wihembere izindi bivugwe n'abantu igihumbi cyangwa bivugwe n'abantu ibihumbi cumi ibyo birabareba kuri Yesu Yesu aziko ni ufite inzira imwe ni ufite ukuri kumwe kuri icyo kintu uri hubaza ukuri ni kumwe ukuri ni guhinduka rero kuko ari umuntu ni guhinduka ukuri ni Yesu ntabwo kwimuka ntabwo yimuka ntahindagurika ijambo ry'Imana ratubwira ngo muri we nta ombre de variation ibamo ntagajuka ntiyijima ntahinduka niwe ahora ari uwo nuwo uko yararaje uyu munsi niko ari niko azahora ni uko Pawulo abwira neza abagaratiya haleluya arababwira ati mwabagaratiya ninde wabaroze ubundi mwari mukuri mwagumanaga n'ukuri mwakiriye ukuri ninde utumye musiga ukuri ukuri turagusiga ntabwo kudusiga Yesu ashimwe cyane ukuri nitwe tugusiga ukuri ni kubuja ukuri ni kumwe nitwebwe niyo mpamvu Pawulo yongeye aravuga ati nta kintu mwana akora ngo murwanye ukuri ikintu kimwe ufite we mwene data nuko ushakisha ukuri ushakisha uwo muntu niba waranamubonye gumana nawe guma muri we guma mu nzira ye ni ukuvuga uritarura mu byo ukora byose uritarura ukajyuza ugasanga ukuri kuracyari hahandi ntikwimutse Pawulo arongera ambwirira Timoteyo aramubwira ati urabizi Imana data ishaka ko dusenga tugasengera n'abayobozi b'ibihugu tugasengera abakomeye abafite ijambo abafata ibyemezo kugira ngo ibihugu abaturage tugubwe neza nibagubwa neza bigende bite kugira ngo ubutumwa bwiza buvugwe abantu bamenye ukuri abantu bamenye kwa kuri ukuri ni umuntu ukuri ni ijambo ukuri ni Yesu ukuri kubohora niko ngiye kukubwira ni kumwe ukuri kubohora ni kumwe Yesu ashimwe hari umugabo ntashaka gutindaho witwa Pilato yigeze kubwira Yesu Yesu yaramubwiye ati ubunaje guhamya ukuri Pilato aramubwiye ati cyo ubusu yagiye kutubwira ko ari wuzu ukuri ati si ukuri ni iki ukuri kwari kumuri imbere ariko ntiyarazi ukuri Imana idufashe cyane ukuri si amashuri ukuri si uburambe mu mirimo ukuri ntabwo ari ubwinshi bw'ibyanditswe ukuri ni Yesu ukuri ni Yesu ukuri ni umuntu umwe iyo mufite
Iyo mufite ni byiza byo koma amashyi byo pfukama ushime uti ndashima ko mfite ukuri mfite Yesu mfite ubugingo ariko uzamenye iki harimo inzira uzamenye ngo harimo ninzira harimo kuri ukeneye kumenya niyo mpamvu mu maso y'umwami Yesu mu maso y'Imana ntabwo abantu batanu bashobora kugira ukuri gutanu ntabwo ukuri kuba kubiri ukuri niko ukuri ni kumwe mwakwicara muri 10 mwakwicara muri 30 mwakwicara muri 100 nimushaka tuzamure twese ariko ukuri ni kumwe nimugushakisha niba muri abakristo mumenye ukuri Yesu ashimwe cyane Gayo rera arashimwa Gayo arashimwa ibintu bitatu yakiriye ukuri yagendeye mu kuri yakoreye ukuri ibi nibyo umwana w'Imana wese akwiriye ndagusabira ntisize ngo ukuri twakiriye tukugenderemo tugukorere birashoboka kukwakira ukagumaho birashoboka kuwakiriye ukuri wakiriye Kristo ugasanga wagumyaho ibyo kugendera muri kwa kuri ntabyo wagumyaho ngaho nyamara ijambo ry'Imana rikatubwira ngo iki Yohana 8:31-38 ngo nimuguma mu ijambo ryanjye mukagumamo demeure mukagumamo mukaguma mukuri ntimugire gutya nk'abagaracye hato nato ngo mugusige mukagumamo ngo muzahishurirwa ukuri kurushaho kandi muzaba bigishwa banjye uko kuri mugenda muvumbura uko kumenya uko guhishurirwa uko kumenya kuzabahambura Yesu ashimwe cyane Gayo yakiriye ukuri byanyuze uwa mbere ubihamya ninde uwa mbere ubihamya n'umwigisha we intumwa Yohana umwigisha we uwo numwe mubigisha hanyuma bari abantu yagiraga neza naba preachers cyangwa aba evangelistes bacagaho baza kubasura bakagera bari nabo barigishaga bitubwira ngo Yohana ibyo yigishwaga ukuri yabwirwaga amahame yo mukuri kw'Imana yabwirwaga ni ukuvuga ngo mu nyigisho reka mwite umukristo w'uyu munsi muri Bible study mu gusoma Bibiliya mu kwegera Imana gusenga mu gusoma ari wenyine Bibiliya mu byigishwa bitambuka Gayo yari umukristo mwiza wicara agatega amatwi Gayo yari yaravumbuye ko ukuri kumukiza guturuka aho hantu Gayo yakiriye ukuri akomeza mu gushaka ukuri ndakwifuriza mwene data turi mu kinyejana abakristo dukunda bitworohera ariko ndajya nkubwire ngo Yohana 8:31-32 yaravuze ngo ukomeje aho iyo ukomeje kugendana nuko kuri iyo ukomeje kumva izo nyigisho iyo ukomeje kumva iyo Bibiliya iyo ukomeje kwihinga muri iri jambo ry'Imana ukarisoma uzamenya kurushaho uzaguma mu kuri uzagumana n'ukuri inzira zizasobanuka très facilement inzira zizajya zigaragara vuba Ijambo ry'Imana ratubwira ngo dushakashaka uko twamenya iby'umwami Imana ashaka. Muzi impamvu uyu munsi dushaka iby'Imana ishaka tukabiyoberwa. Ugasanga bigiye kugutwara amasengesho n'iminsi kuzamenya la volonté de Dieu. Ni ukubera ko tutaguma mu kuri. Hari ibindi biza bikitwa ukuri tukabikurikira. Ibivuga byose byita ukuri tukaba tubiri inyuma. Kamere zacu ziravuga tukazemerera. Imibiri, flesh, kamere iravuga. Intekerezo zacu ziravuga tukita ukuri tukazemerera zikarwana n'ukuri nyakuri tukanga niyo mpamvu bigora uyu munsi kubana b'Imana kumenya ukuri kumenya icy'Imana ishaka ku buzima bwacu Gayo yarabikurikiraga Yohana amubwira ati ndishima uziko sijye genyine ubibona Gayo n'abantu bakubona n'abantu babashitsi batabana nawe bahamya neza ko wakiriye ukuri barabibona ko ufite ukuri Yesu ashimwe cyane icyampa ngo natwe tugire uwo mutima wo kuvuga ngo mana ndashaka
kuguma mu kuri kwawe. Dore ikintu kindi nifuza kuvuga kuri uko kuri kwitwa Yesu. Buriya umugabo witwa Namani yarwaye ibibembe murabizi. Arwaye ibibembe umuja kazi wiwe aramubwira atari kwacu muri Israeli hari umuntu. Namani aradiskitara abanza aranga nyine nkuko natwa abakristo tujya tugira ah niki kimbwira abakozi b'Imana bose uyu munsi ni bamwe abakristo uyu munsi wabivamo. Namani kera kabaye aremeye arahagurutse aragiye muri Israeli. Ijambo rya jambo ryeza kwa kuri ukuri kurasohoka. Umukozi w'Imana uvugishwa n'Imana aravuga ati rero dore ikintu kiza kugutunganya. Genda wibire karindwi muri ari amazi. Namani ati what? Ubu mvuye hariya nzanwa no kumva icyo nicyo nsabwa gukora ngo nkiri ibibembe. Ariko uyu nguyu umbwira ibibembe. Ariko ijambo ryari ryavuze ikikwiriye gukorwa. Ndagusengera nisengera. Shaka iki ijambo rivuga. Ijambo niko kuri, ijambo ni Yesu, ukuri ni Yesu. Ijambo rirasohoka riti ni karindwi. Ati koko. Ubu njyewe nagira ngo uyu munsi abakristo benshi bicwa nangira ngo narinzi ko nibwiraga ko najyaga nibwira ko ubundi narinzi ko bakijijwe narinzi ko mu nzu y'Imana ariko koko nagira va kuri nagira ngo jya ku ijambo. Ijambo ry'Imana rivuga iki kuri icyo kintu? Ijambo ry'Imana rikubwira iki kuri icyo mbere yo kugira ngo uvuge ngo wagira ngo Namani araburana Namani arinda subira yatigeze akira koko ntashaka kwakira ukuri. Yesu adufashe cyane. Ukuri kumukiza, ukuri kumubohora, ukuri kumukiza ikibembe ntashaka kukwakira. Afite uburyo abyumva, afite uburyo abitekinika, afite uburyo abikubita mu mashini yitwa rezonoma nuko. Ukuri kugasigara hariya Namani agacusubirayo. Ijambo ry'Imana ritubwira ko mwiherezo Namani yaje guca bugufi. Akora icyo rya jambo ryamubwiye. Ukuri ni Yesu, Yesu ni ijambo, ijambo ni ukuri, ijambo riratweza kandi rirabohora. Yesu ashimwe. Biratangaza uyu munsi mu mbabarire mbivuge. Ubwiye umukristo nka Namani, buriya Namani yumvaga ngo ikintu kigomba kuza ari rutura, ibintu bikomeye, bikabomborekana bigacika bikaborana kumukiza. Uziko uyu munsi ubwiye umukristo nyine uturakora amasengesho y'iminsi 21 nibwo ukira. Urakora iminsi 40 nibwo ukira. Hanyuma noneho icyerekeye karande, icyerekeye imivumo, kubesha kwawe, gusambana kwawe, gutukana kwawe, kurakara kwawe, umujinyo ushize bw'isoni, ubwiye umukristo uti ko kurabibona birakugarije ati ndibiranyugarije. Byarananiye kubohoka, byarananiye gukira iki kintu. Uzi ko abakristo benshi iyo uberetse inzira y'Imana unyuze mu ijambo uzi ko batemera. Kuko umubwiye uti kubura iriya mbuga utuye kubura iminsi utuye kubura iminsi irindwi urakira. Uzi ko hari uwabikora. Kuko dutekereza ko ikidukiza ni ikintu cyadusabye umubyizi, cyadusabye ibintu, cyadusabye ibintu. Ariko ijambo ry'Imana Yohana 8 andika, Yohana 8 31 32 ngo nuguma mu kuri wamenye, ukagendera muri uko kuri, ugakomeza ukagendana n'uko kuri, ugakomeza ukaba muri iryo jambo, uzongera uhumuke kurushaho, uzisanga wakize, uzisanga wabohotse. Uzasanga kimwe ku kindi bigenda bibohoka. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Ibyo sijye ubivuga bene data. Ibyo ni ijambo ry'Imana. Ariko biratworohera gutekereza ngo ikintu kiza kunyiza ubusambanyi, ikintu kinyiza inzoga, ikintu kinyiza izi ngeso, nuko ngenda hanaha, nuko nshobora gutanga aya mafaranga, nuko nkora gutya. Ndagira ngo nkubwire. Ushobora gutanga amafaranga ntukire. Ushobora kuza ukajya ukora mu rusengero ukazatekereza ngo nibyo byagukijije. Ibyo ni imirimo myiza, n'abadafite indwara barabikora, bagomba kubikora. Imirimo myiza ni ya twese, ndaje mpagere. Ariko ijambo, uko ijambo rivuga, ukagenda ukajya urigenderamo, ukarigumamo uko rikwigisha,
ndagira ngo nkubwire uzisanga kimwe ku kindi muri za ngeso zawe muri ya mico yawe muri za karande zawe muri byo bintu bikubohe n'ahantu tanazi mu mwijima ahantu satani yizirika akagukoresha uzasanga kimwe ku kindi ubohoka yesu ashimwe iryo ribike ribike ni ijambo ry'Imana ni jambo ry'Imana yesu ashimwe cyane rero ni iryo kintu dukwiriye kumenya gayo yarameze gutyo Gayo yakiriye ukuri gaya guma mu kuri gayo yategaga amatwi yarasomaga yaregeraga agakurikira ijambo rivuze iki Yesu avuze iki mu ijambo abigisha bambwiye iki amabwiriza ariho aravuga iki uyu munsi ikintu kituvuna turabanza tukajonjora ntabwo ari ibi nibi tukaba namane biroroshye kuvuga ngo namane Ijambo ry'Imana niyo mpamvu ryagiraga ari cyarikazura barazaru. Ijambo ry'Imana ngo sinakubwiye ngo niwizere uraza kubona ubwiza bw'Imana Yesu ashima. Icyakabiri rero. Icyakabiri ni ikingiki gayo yagendeye mukuri. Bene data gayo yagendeye mukuri bivuga iki? Kwakira ukuri ni ikintu kimwe ni ugukizwa no kugira Yesu. Nagira ngo mbabwire uyu munsi si ibyo mbarirwa. Abakristo benshi bitwa abakristo ntibagendera mukuri birababaje ntidukunda ukuri ntitugendera mukuri ukuri tugira ngo ni pasteri ukuri tugira ngo ni bene data bo muri cellule ukuri tugira ngo ni bigezweho ukuri tugira ngo ni bisakuza byahinze byaciye ibintu ndagira ngo nkubwire ukuri ni umuntu ukuri kuri mu ijambo nuko uvuga ngo gayo kuri buri situation y'ubuzima bwe Buri gikorwa yajyaga gukora gayo ya konsulta gukuri gayo yashakaga kureba ukuri akagendera mukuri ijambo ry'Imana riravuga ngo niba twarakiriye Kristo dushorera imizi muri we ngo twakira ijambo ry'Imana rishobora kudukiza ijambo ry'Imana rishobora kutubohora gayo yagumye mu murongo Gayo yagumaga yadomeraga mu ijambo yagumaga yarakontinuaga yagumaga mu ijambo ntiyasigaga jambo yagumaga muri uko kuri uko yize mu gitondo akarangiza avuga ati harya ubu bimbwiye ngo nkore iki uko ni mugoroba agakonsulta ati harya kuransaba ko mpindura iki dejo kuri Yohana uyu niwe wavuze ati bana bato ntabwo mukeneye ababigisha kuko gusigwa mwasizwe ubwabo iyi anointing uwo muntu uwo usizwe Yesu mwakire ubwe arabigisha oguma mu ijambo oguma mukuri arigishwa atsindwa na mwuka atsindwa n'ubugingo n'ubuzima buri mu ijambo aratsindwa bene data gayo yakomezaga kugenda mu ijambo ndagusabira nisabira tugumemo turahirwa omega church tumaze iminsi dusoma ijambo ririya jambo ndarisoma nanjye ndabibabwira ngatekereza nti umukristo usoma buri munsi ijambo sinshobora kumva ukuntu atahindutse nta nubwo ngomba kubibaza kristo kuko nanjye ndacungana n'ibyo ririya jambo riteye ubwoba turiho turasoma amagambo ateye ubwoba amagambo arimo kuri gutangaje ayi ubwaye arabohoye uyakurikira buri munsi agasoma yitonze arabohoka gayo yakomezaga mu ijambo niyo mpamvu twexposa abera tubaha ijambo ryinshi tubexposa kugusoma cyane tubereka ngo soma nibi kuko ijambo rifite imbaraga yo kukuhagira ibyo nyoko na papa batakuhagira ibyo abashumba n'abadiyakori badashobora kukubwira ngo bikore ijambo ririhagije kugusatura neza cyane rikaguha ubuzima Yesu ashimwe cyane gayo rero yarakonsultaga reka mbabwire uyu munsi bibaho abana b'Imana ndashimira abajene ba Omega ejo bundi buri wa gatanu burya murabizi mugira platform yo kudiskuta ku ijambo mwizi cyumweru cyose ndakurikira nkareba ndashima ko ari mwe navanyeho inspiration y'ibintu maze iminsi nigisha nta kintu cyiza nko kwicara abantu kuko bakadiskuta ijambo ry'Imana bashaka kurirebesha irindi ijambo ry'Imana ngo barebe koko ariko reka mbabwire ibijya bibaho bidimo abakristo bashobora kwicara bakagira ibiganiro ubushize narababwiye ngo abera b'Imana baricaraga mara kigatatu
ngo baganira ibitabo bikabumburwa uwiteka akavuga ati abanyu bahangaba ariko hari nabandi batubahaga abantu bashobora kwicara bakaganira ari abakristo bene data bakajya muri za opinion gye uko mbibona ariko gye mbibonanye ah biriya wowe uzita iki uziko nge mzita iki ariko buriya ndabibona gutya ndagira ngo mbabwire uko ntabwo ari kuyoborwa n'ukuri uko si kuyoborwa n'ukuri kuyoborwa n'ukuri sahantu abantu bicara ngo buri wese yivugire opinions buri wese yivugira uko abona ibintu uwundi aza n'uko abireba noneho impamvu ari dangere muri bene izo groupe zacu cyane cyane abagikizwa erega n'abamaze igihe uzi kuvuga kurusha abandi abarusha amajwi bakayoboka iyo ari ahantu bafata ibyemezo ari abakristo baba bagomba kwitondera kuvuga ngo ibintu turiho tuvuga ibintu dushaka gufatira ibyemezo ubu turiho turakurikiza ukuri kw'ijambo cyane turavuga uko twaramutse ukuri ntabwo ari feelings ukuri sindabona ukuri ntabwo ari uko mbyumva no uko mbyumva byigumanire uko mbyumva nimbyigumanire ukuri ntabwo ari ndabona jyewe numva ko ariko jyewe ndashaka ko nimutekereza abantu bari benshi bakaba nk'abantu ijana bagomba gutanga ibitekerezo uzi kuvuga akarigumenta kurusha abandi azaba bajyanye ntabwo ari politiki ukuri kw'Imana ntabwo ari politiki ukuri ni kumwe ukuri ni Imana Imana ishaka ko no muri discussion zacu no mu biganiro no mu manama tuvuge nk'abayobowe n'ukuri tuvuge nk'abatekereza ngo ukuri ni ukuhese naho njyewe ndabona nuri ati ndabona n'undi ati nzabona ariko njyewe natekerezaga ko aha ubwo se tuzakurikiza ibyande iyo rero mwicaye bakundwa iyo abantu bicaye baganira dushake ukuri kw'Imana n'ukuhi none Imana yo yavuga iki ese ari Imana yo yavuga iki igihe wumva utanazi cy'Imana muganire ariko igihe wumva utazi niba ari Imana vuga uti niko mbyumva njyewe ibitekerezo byanjye naho bigeze Yesu ashimwe cyane abayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana dushakashaka uko twamenye iby'umwami Imana ashimwe Gayo yagenderaga mu kuri reka mbabwire ukuntu rimwe na rimwe ukuri kunaniza nimunzanire Abaheburayo 4:12 ukuri burya turakwanga parce que kuravuna ukuri kuravuna kuracyeba ukuri kw'Imana kurashwanyaguza ntabwo kugusiga ukuri ntushobora kubukunda kwigumira muri zone confortable ukuri kubyumva kushaka ngo uzagendane n'ukuri uzamara abantu kuko abantu batavuze ibyo ushaka abantu batinjira muri view zawe uzumva ko batari mu kuri kuko ijambo ry'Imana ari rizima rifite imbaraga ubwo rya jambo ni kwa kuri gufite imbaraga kandi rugira ubugi buruto bw'inkota zose rigahinguranya ndetse kugeza ubwo rigabanya ubugingo n'umwuka rikagabanya ingingo n'umusokoro kandi ribangukira kugenzura iby'umutima wibwira ukagambirira kugira ngo ijambo rigushwanyaguze gutyo urababara kugira ngo urangize wiyarinye du côté de la vérité uvuga uti uku niko kuri ibyo natekereza gasukuri birababaza bakundwa birababaza kugira ngo consulte ukuri ukurikira ukuri ngo ufitiye ubutumwa bwiza buvuga ngo ntuzagire ngo iteka bizakorohera ntuzagire ngo gukurikira Yesu bizakorohera ntuzagire ngo kwiranja du côté de la vérité iteka bizakorohera birababaza bijya bigamburuza uriwe bijya bigamburuza ukuteye bijya bishwanyaguza ibyo wibwiraga gukurikira ukuri Gayo yagendeye mu kuri buriya Gayo umunsi twageze mu ijoro azatubwira ati narashize kuri iki nigeze gupfa no kuri iki ngiki narahwereye gukurikira Yesu bisaba gupfa kwemera ukuri n'ukwemera kuva kuri jyewe
jewe ndabona ariko jewe nkunda ariko ubundi nibwiraga ko ariko ubundi najyaga nibwira ibyo bintu ntushobora gukurikira ukuri ngo ukomeze utyo hari byinshi mu munsi muzima bitugamburuza ni byinshi ibikubwira ngo uruyu ariko kuri nuko utekereza utya kuri iki ariko noneho se kuri kwa ruko niyo mpamvu muzabona iyo ufite ukuri ubufite inzira uzi ko hari abana b'Imana bavuga bati jewe ndishakira ukuri ariko inzira ntayo nshaka ndashaka ukuri ariko iyo bigeze kuri decisions zange ngomba gukora ibyo nshaka inzira zose zigiroma ntibishoboka iyo ufite ukuri inzira kuri buri kintu izabimwe burya turushikwa nuko inzira tutarayibona ariko inzira nuwama kukuri n'inzira uzajya uyibona fasirimo inzira izagize gukebe ijambo ryishakira inzira ijambo riragupurasa ijambo rikubwira aho unyura Yesu ashimwe cyane ca bugufi ubyemere reka mbabwire umugani inkuru ya Yehoshafati na Habu murabazi n'abami babiri bose babazaga ngo turatera icyemezo cyari iki turajya gutera Ramoti y'Igaleyadi aho niho bari bari nkuko nawe ugera imbere y'ikintu ukavuga ariko umwami Yesu aravuga iki Uwiteka ntere uwiteka ngikore uwiteka ne kugikora nkuko na ugera imbere y'ikintu abami babiri bemeranya yuko bagiye gutera Ramoti y'Igaleyadi ariko bashakaga probation y'Imana haba iki rero umwami umwe we yarazi ko kuva yabyemeje muri we ntawuza kumuhagarika noneho n'abahanuzi yahamagaje ngo bamubwire iki Imana ivuga reka da bari abakarasisi none wabumeze gutyo nshuti yanjye ndibaza nawe nkubaza wabumeze gutyo ukica uti ngiye gukonsulta la volonté de Dieu ngiye gushaka iki Imana ivuga nyamara mu mutima warangije urasinye uzi icyo ushaka warangije wowe uraza gukora ibyo ushaka uziko Ahabu yarangije akora ibyo ashaka abahanuzi baraje bose bari bamuzi yoo baramubwira bati uratera neza uragiye ariko umugabo watinyaga Imana Yehoshafati atari ko numva ibi bintu bavuze bitangwa neza nyamara bari bavuze ari abahanuzi barenga 400 bene data ubwinshi ntabwo ari bwo bujustifia ko uri mukuri iyo ushaka ukuru uzamenya ukuri Yesu yaravuze ngo abashaka kumenya ma volonté bazamenya ko ibyo mvuga biri byukuri. Iyo ushaka ukuri uzamenya ukuri. Ariko niba n'ubundi utagushaka, uzabona bakeza ibyo uvuga. Uzabona benshi bakomera amashyi nzira wahisemo. Uzabona bakwemerera ibyo ushaka. Ahabu yabonye ababivuga. Yehoshafati ati nimuzane nta wundi muntu wabavugishwa n'Uwiteka ati kuko Uwiteka ndumva nshaka kwavuga. Bazanye Mikaya ati reka reka uyu nguyu ndamwanga avuga ibyo ntashaka ni ukuvuga yishyiragaho abahanuzi bavuga ibyo nzanira Timoteyo wa kabiri kane kugira ngo twihute mwumve mu minsi ya nyuma ukuntu twishakira n'abigisha dushaka abantu bazatubwira ibyo dushaka noneho hakaba na ba Mikaya bavuga ibyo ntashaka ndagusabira mwene data kuri iyi saha yose grave kuri isaha yo kwihimbira kwishakira abantu bazakubwira ibyo ushaka okay uzababona nzababona na uzababona ngo kuko igihe kizaza abantu ntibazihanganira inyigisho nzima reka da ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya yifuza kumva ibibanezeza bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo kandi bazaziba amatwi ngo batumve ukuri bazayoba bakurikiza imigani y'ibinyoma Imani kufasha uziko umuntu yanga kumva kuri agashaka abazamubwira ibyo ashaka buriya niyo mpamvu dukunda abahanuzi dushaka baza kuvuga bakarasa kucyo washakaga ariko ndakubwira ukuri ukuri kw'Imana kurababaza ukuri kw'Imana kurababaza ashaka kukubwira ukuri nushaka umwange cyangwa mwangane ari kuvuga utumva nubwo ntamukunda nimikaya ambwira ukuri kukandya ariko nyine shaka kukubwira ukuri mwene data Yesu ashimwe cyane mu minsi ya nyuma rero nuko nguko bizagenda kandi twayisohoyemo kuvuga ibyo gutega amatwi ibyo dushaka gushaka abantu ntabwo ari abigisha gusa hari abigisha hari bagenzi bawe abantu bazavuga ibyo wowe ariko uzi ko burya abantu bashobora kukwihora kuko bagutinya abantu bashobora kukubwira ibyo ushaka kuko bagutinya
Ni wowe kwigirira iminzani imbere y'Imana yo kuvuga ati Imana nubwo abantu 10 bambwiye gutya ni kuvuga nubwo abantu 20 bambwiye ni kuvuga uziko ibyo bizaturuka ku mutima wimenyereje ukuri umuntu wimenyereje ukuri ashobora kugira ibipimo bimubwira nubwo bavuze gutya ibi bintu ntabwo ari byo Yesu adufashe cyane Imana ishimwe ugendera mu kuri ni uzakorera ukuri akamenya igihe cy'ukuri uwo nguwo azahabwa n'inzira y'ukuri hahirwa umuntu ugufiteho imbaraga hahirwa abafite mu mitima yabo inzira z'igisiyoni iyo ni Zaburi 84:6 ufite mu mutima ukuri ugendera mu kuri niwe ibikorwa bizatangira gukorera ukuri azamenya n'imirimo yo gukorera ukuri Yohani yasobanura ibyagayo arerekana neza ko habaho no gukorera ukuri ivuga butumwa ry'ukuri gukorera ukuri no gukorera Yesu ariko burya dushobora gukora dutera waraza nkuko navuze ubushize kuko nubundi tutari mu kuri tukaje tugira ngo gukora ibingibi birazana umugisha nidukora na bino birazana umugisha ariko burya iri mu kuri wakiriye ukuri ukitwararika kugendera mu ijambo ry'ukuri uzamenya igihe cy'ukuri uzamenya Yohana arashima gati uziko wakiriye abashyize utanazi Benedat abantu ataza arabacumbikira ariko aramushima ariko mwibuke hasi yo dusoma muziko harundi witwa Diotrefe kandi kibabaje yarafite position mu rusengero Diotrefe we ibintu bitamukuza bitamuvuga bitavuye kuri we ntabwo byemerwa kuva atari we wabivuze kuva atari we ubyemeje kuva atari we ubisinyiye rekada noneho araza kurwanya ababikora mu nsengero zose nzi neza ko ba Diotrefe babaho na Yesu azarinda garuka bariho arwanya abakora neza kandi ngo nasanga bidahagije aba avuge nabo bakoze b'Imana yirirwa afite urugambo narangiza aca abantu mu nzu y'Imana Nuko abantu bakajya babona abantu bava mu kazi, abantu bava mu nsengero, abantu bava mu mago, abantu bava aho nyine ubarirwa. Kumbi hicaye ba Diotrefe babereyeho kwirirwa baca intege. Ariko Gayo yarazi igihe cyo gukorera ukuri. Akakira abantu atanabazi, akabacumbikira. Ku buryo umukozi w'Imana yamubwiye ati "Je prends la liberté." Reka mfate umudendezo wo kuguha n'aka kazi. Umuntu ugendera mu kuri yishimira gusavinga. Yishimira ko bamuha imirimo niyo yabitanu ntabwo gukorera Imana yumva ari koruve bamuteretseho gukorera Imana yumva ari opportunité yo gukora byiza kuko azibyo ari byo nyine erega zino wakorera ntakorera abantu Gayo yari ubu agendera mu kuri yakira ukuri agendera mu kuri kandi akomeza mu kuri arana gukorera Yesu ashimwe cyane dufatanye rero gukorera ukuri Ijambo ry'Imana natubwira ngo dukikijwe n'abahamya benshi cyane. Bene data dukikijwe n'abahamya benshi cyane. Bakiriye ukuri bagendera mu kuri bakorera ukuri. Bamenye ukuri natwe tugeragezwa nkabo. Bajene ntabwo ubusambanyi ari ubwo uyu munsi. Yosefu yahuye nabwo. Wibwira ko imbaraga zamushoje ari izihe. Uyu munsi tuzi inkuru za Ananiya na Safira abantu babeshya uturuye amafaranga ntukabigwemo ako tuzi na Petero na Yohani bavuze bati pfani feza zawe nako ni Paulo pfani feza zawe ahandi bagashaka kubaramya ati no mwituramya natwe turi abantu nkamwe tuzi ba Elisa Elisa yaravuze ati ya ntabwo ari jyewe wagukijije ntabwo njyewe ngiye kwakira ibintu byawe namanewe ntabwo ari jye wagukijije bakundwa dukikijwe n'abantu barwanyiza intambara ukuri kukanesha ijambo bamenye ukuri bamenye bakaguhagararira bakakugenderamo bakagukorera imirimo myiza uyu munsi imirimo myiza mu nzu y'Imana ni za attribution ni za responsibility abantu bahabandi ariko ubundi ukuri wakiriye ukuri wamenye ukuri ugenderamo kwari gukuriye kukubwira imirimo myiza ni ku ijambo ry'Imana rivuze wari ukuriye kwimenyera wowe imirimo myiza ukajya uyimenya nta ukubwiye ukajya uyimenya nta ugutoranije muri karitsiye yanyu ukamenya imirimo myiza mu gihugu ukamenya imirimo myiza muri komino tukamenya imirimo myiza mu rugo iwanyu ukamenya imirimo myiza mu rusengero ukamenya imirimo myiza
Ukuri niko kubohora, ukuri niko gutanga umucyo, tugakorera ukuri, imbuto zikagaragara. Noneho abantu hanze bakabihamya. Wamenye ukuri, ugendera mu kuri kandi uragukorera. Ndarangije mwene data. Gayo aradufashije cyane. Ukuri kubohora ni kumwe. Ukuri dukwiriye gukorera ni kumwe. Ukuri dukwiriye kugenderamo ni kumwe ni Yesu. Yesu hehe mu ijambo ry'Imana. Rikadukiza. Rikatubatura. Uko kuri ngo kwahaye Gayo kuba mutaraga spirituellement mu mwuka. Arangije bakamusabira ati numubiri ukurikire kandi nibyo ukora byose bitera imbere. Mwami Imana yacu. Mana ijambo ryawe rirenze ububasha bw'abantu. Ijambo ryawe rirenze ubushobozi bw'abanyabwenge. Ijambo ryawe rifite imbaraga zirenze abahanga b'isi. Ijambo ryawe ni ukuri kandi ukuri ni wowe kandi wowe uri ijambo. Mwami Yesu waratubwiye ngo iyo ubundi tukubonye wo gufite afite ubugingo buhora utagufite nta bugingo afite. Ariko ufite ubugingo akaguma muri wowe agaguma mu byo uvuga uko kuri kuramubohora ndetse kukamubohora byinshi birenze ibyo yanatekereza. Kandi uwo ngo wabone inzira. Mwami inzira yicaye muri wowe. Kuva tugufite n'inzira z'ibyo twibaza. Ndasengera umuntu wese wankurikiye ngo mubere umujyanama. Ugufite afite ubugingo. Ufite ubugingo reka agire n'ukuri kugwiriye muri we. Reka agire n'inzira z'ibyo yibaza. Mana dutera inzara n'inyota yo gushaka kugenda dukurikije volonté yawe. Ndakwinginga dufashe muri isaha dusohoyemo. Hagira abakristo benshi bakunda ubushake bwawe. Babyigana bashaka icyo ushaka. Barizwa no gukora icyo ushaka. Baterwa gahinda nuko kugendera mu kuri byabananiye ariko nibura bakuzi. Mwami dushoboze gukunda ukuri kwawe. Watwigishije mu Baheburayo 4:12 ko ukuri kujya kubabaza. Ariko iyo twimenyereje, iyo twitoje kugera igihe tutaburana nako. Ndasengera abanyumva mwami. Ngo dushoboze kutareba ku bantu. Turebe kuri wowe. Urukuri uhinduka. Nta variation ibi wawe nta n'igicucu cyo guhinduka. Urumwe tugumaho. Mwami utwejeshe ukuri. Ijambo ryawe niko kuri. Utuvanemo imyanda yose ya yindi twabuze tujya kwinika amazi mu mazi birenge tukora ibintu byinshi. Burya ni wowe tuwadushaka papa. Ni wowe dushaka, tuwadushaka kubohoka, tuwadushaka gukira. Utabona nyine twiruka imihanda yose. Burya hari ahantu tuba dushaka gukira dukubita abandi bagakubita. Mwami wabwiye abigishwa ako na abafarisayo bakugishaga impaka ngo mwirirwa murondora mu byanditswe mukanga kuzaho undi ngo kandi ngo bivuga yewe. Urabizi bijya bitworohera kwiruka hirya no hino dushaka ukuri kandi we wicaye aho uri hamwe natwe uvuga buri munsi utubwira buri munsi. Uyu munsi ndasenga ngo dushoboze